Ibihe byiza kuri mwese mwahise gukurikira BTL muri aya masaha. Uyu ni umwanya makuru hagiye kugaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Bamwe mu baturage batuye mu mudugudu w'amahoro ni mu murenge wa Gatenga wo mu karere ka Kicukiro baratabaza nyuma y'aho umwe mu baturage babo afungiye umuhanda banyuragamo akanaca hamatiyo habagezaho amazi. Naho Mukabutera Dansia naho utuye murenge wa Gatsata ni mu karere ka Gasabo aratabaza nyuma y'aho hasanze inka yari yarahawe muri gahunda ya giranka yishwe bakayicana n'imbwa yari yayirariraga. Hanze Rwanda turaza kwabwira ko muri Arabia Saudite urukiko rwa kati igihano cy'urupfu umugore wishe umukozi wo mu rugo ukomoka muri Bangladesh. Naho Musenyeri ho mu gihugu cya Tanzania witwa Emmaus Mwamakura yatawe muri yombi ashinjwa gushishikariza abaturage kwigaragambya. Reka mbahe ikaze makuru ku buryo burambuye n'amakuru mujye kugezwaho nanjye Liliane Hiradukunda. Amakuru yacu reka tuyahere mu murenge wa Gatsata ni mu karere ka Gasabo aho umuturage witwa Mukabutera Dansiana atabaza avuga ko akomeje kugirirwa ubugizi bwa nabi n'umuturage uwo ari wese ngo ataramenya muri aka gace bitewe n'uko ngo mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri basanze inka yari yarahawe muri gahunda ya giranka yishwe ndetse ngo ikicanwa n'imbwa yayirariraga. Inkuru irambuye na Ndahiro Valence Papi. Inka yo mu batwa yapfuye reka tujye kurya inka yo mu batwa. Icyo nacyo icyo sitateza cyo gukomeza kuntoteza. Ubwo rero nuko nguko bimeze rwose. Agahinda nikoze kuri Mukabutera Dansiana utuye mu mudugudu wa Bwiza mu kagari ka Nyamugari wo mu murenge wa Gatsata ngo nyuma y'uko abagome baje bakagaburira icyo yituburozi inka ye yari yarahawe muri gahunda ya giranka ku mugoroba wo kuri uyu wa mbere bishyira kuri uyu wa kabiri ngo inka ikikubita hasi amarabira igahwera ubwo. Ngakimara kubona iyi nka imerewe nabi yashatse veterineri w'umurenge wa Gatsata araza atanga itegeko ry'uko ino nka igomba kubagwa. Mu nda yayo hasangwamo imifuka, amashashi ndetse n'ibyenda bishaje ari nacyo uyu mukecuru ahera avuga ko ubugome akomeje gukorerwa butaje ubu ngo dore ko bamwe mu baturage bakomeza kumutoteza bavuga ko ngo ari umutwakazi. Izo nka zari zimfitiye akamaro kanini kandi noneho rero izo nka inka yanjye urabona yuko ejo yara twagiye ko tubona yiritero yikubise hasi itakipfa. Ngiye guhamagara ku murenge baraza inka bamaze kwibaga basangamo ibintu by'imifuka bagiye bayipakira barayitega inkera rya imaze kurya apfa. Kubera kuko rero ntuye ahantu akunda kugomba n'ukundi abantu nanguriya ni umutwa akazi ashigajwe inyuma mu mateka aradukira ngo urabivuga rwose hari n'uwavuze ngo reka tujye kurya inka yo mu batwa yapfuye. Urumva ibyo birero nabyo mukwiye kumfasha kuko hari ahantu ndi bamereye nabi nimusayidire mumfashe rwose nk'abantu. Icyo nacyo icyo sitateza cyo gukomeza kuntoteza. Ubwo rero nuko nguko bimeze rwose yahawe n'inka ya giranka inka ya giranka niyo bari bayimpaye n'undi rero ni kuri yabyagenze ngo nyine iryo perereza rikorwe kuheranye n'ubwo bugome nyine nakore ndetse rero ugasanga biriya binatari ubugome ikintu cyari kigutunze bakajya gukura mu maboko kandi cyari kigutunze abantu barabivuga kandi bakabivuga bucece akaba hanabo numva nanjye nkicecekira nkanga kugira ngo nirwe nkomeze bimeze kwiteranya ariko barabivuga. Umuhungu w'uyu mukecuru nawe avuga ko ngo iyi nka yababaje cyane bagasaba ko ngo hakagombye gukorwa iperereza ryimbitse akanashimangira ko iyi nka bari barahawe muri gahunda ya giranka yari imaze guhindura imibereho yabo mu buryo bugaragarira buri wese. Twahuye n'ikibazo cy'inka n'inka ya giranka urumva inka ya giranka n'inka perezida yahagiye aha abantu batishobora kugira ngo nibura zigire ikintu zabamarira urumva rero muri ubwo buryo nkuko nawe uri kubibona hari ibintu bayihaye ngibi bibiri hano imbere yacu nkuko ubireba. Ejo rero nubwo bari bayikuye mu kiraro kugira ngo bakore isuku mukecuru niwe wayikuyemo igihe ziteye intambi izamutse gutya nyiharuguri y'ikiraro inka bayikubise hasi ibirapfuye maze gupfa nibwo umukecuru yagiye yitabaza ubuyobozi avuga ati nahuye n'ibibazo gera no ku murenge umurenge umwohereza veterineri araza arapima mu gupima rero bavuga ati ntabwo twapima inka nibanze mu ibage turebe niba hari kuko inyuma ntabwo byagaragara ko nta n'ikibazo yari ifite yari nk'ikomeye yari nke nta kibazo ifite ubwo veterineri yababwiye ati mu ibage turebe bayibaze bayisangamo ibyo bintu. Ubwo rero ibyo bintu nk'uko bizwi ku nka ntabwo inka irya ibintu nk'ibyo by'imifuka ibiki nk'uko nababibonye ni ibintu byinshi cyane byagiye bibazinga harimo amashashi nk'uko urumva ukuntu Damian yavuze kuko we ni umuntu aba mu nka cyane arabizi iyo basize ibyo bintu amavuta n'umunyu inka irakirya kikaba kikagenda kigira ingaruka birababaje umuntu wabuze inka igapfa
byari nadimba bakaza bakica nimbwa nyuma agarutse ntabwo ya nawe uri umuntu yakurebera izo nkuko ubibona inka rimaze kutugeza kuri byinshi niba wari ufite baguhaya inka imwe ikabyara ikabyara katumaze kugera ku nkenye urumva byonyine ibyo niterambere usibye nibyo ngibyo urabona nkuko ubibona hano turi ntabwo ari uko hari hameze ni ibintu twavuga ko ari ibintu byinshi bya yagiye tugezaho mu kuvumba kubaka ndetse twanifuzaga no kuvugura nkuko bireba n'ibiraro byayo byari bishaje twifuzaga kuvugura tukaba twaba ahantu heza nkuko abantu bahaye inka zagiye zigenda zibafasha ubwo rero umva iyo nka yari imaze kutugeza kuri byinshi bamwe mu baturanyi b'uyu muryango nabo bashimangira ko ibyakorewe uyu muryango ari akandare bagasaba ko inzego z'ubuyobozi zakagombye kuza gukurikirana iby'iki kibazo ngo usibye no kuba ino nka yapfuye ngo abagizi ba nabi bahise baza muri iri joro imbwa yamoka ibumvishe nayo bakayikubita inkamba z'amabuye bakayitsinda inka yaguye bya bintu ariko umuntu w'umugome abisiga umunyu agashyiraho amamesa inka ikagenda ibimira buhoro ikarinda ibimira byose ibwo rero byagera mu nda bikajya bibyimba iyo bibyimbye bikajya bibyimba bihita biyica si kundi mbwa zamutse mu masaha saba irimo kumoka igiye kureba abantu bari kuri izo nka zindi zisigaye imbwa bahita bayitera ibuye ihita ipfa ni ugukora iperereza bakamenya abantu batugendaho kabisa ubwo twakoraga iyi nkuru twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'umurenge wa Gatsata inshuro zose twahamagaye umunyamabanga nshingwabikorwa telefone ye ntiyabashije kutwitaba tunamuhaye ubutumwa bugufi ntiyabusubiza ubwo ubuyobozi bw'uyu murenge buragira icyo budutangariza ku bijyanye n'icyo bagiye gufasha uyu muryango dore ko basaba ko n'izindi nka iyi nka isize zakabaye zisuzumwa hakamenyekana nimba zo zitarahumanyijwe tukaba tuzayibagezaho mu makuru yacu ataha BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valensi papi arakuzi Ndahiro Valensi tugira no mu mujyi wa Kigali umuturage witwa Tuyishime Emmanuel utuye mu murenge wa Gahanga ni mu karere ka Kicukiro haratabaza avuga ko ngo ukuriye daso muri uyu murenge yamutwariye indangamuntu amuziza ko atubahirije amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 kugeza kuri ubu ngo irangamuntu ikaba yarabuze burundu agize ikibazo mu kwezi kwa 11 kurangira ubwo twari turimo dusenga nubwo bitari byemewe umudaso yaraje ansanga ahantu ndi gusenga njyenyine arangije ndisobanura nisobanuye yanga ibisobanuro ndangije hari harimo imikeka mu bantu nari ndimo ndasengera iyi mice ishaje arambwira ngo nyikorere ndamubwira ne njyewe ndasohora ibyo nazanye gusa si imbyemera arangije anyaka irangamuntu yanjye ndayimwereka ahita yinshikuza arayijyana none nagira ngo irangamuntu yanjye iboneke kuko kugenda meze nk'inzererezi ntago mbishaka maze amezi atatu nafite irangamuntu yanjye ifitwe n'umudaso witwa Claude ni umukuru w'abadaso mu murenge wa Gahanga ubwo rero nabonye ari nko kungambanira muri makeya kugambanira gute kuki atari kwiguha impamvu nuko namubajije ngo irangamuntu yanjye akavuga ngo ntayo nguhaye uzaze kuyakira kuri burigade naho bamwe mu baturage batuye mu mudugudu w'amahoro ni mu murenge wa Gatenga mu karere ka Kicukiro baratabaza bavuga ko ngo hari umwe mu baturanyi babo wafungiye umuhanda banyuramo ndetse ngo acamatiyo abagezaho amazi igikorwa cy'inyuma ya korotire ye agakomeza imyubakire ye hanyuma aha abashinzwe inzego z'ubutaka akari baza kumuhabwa uburenganzira ubwo rero kubera ko ntabwo navuga ngo hari ibyo yatanze simbizi kubera ko atwaze igitugu yaje aracukura abibona badakurikiza inshingano bafite ngo bakemure ibibazo babikemurira abaturage bashinzwe nahatuye kuva kera rwose kuva muri 98 nta muntu wari bwaze ngo atushyireho ibintu by'igitugu uko twari mu mudugudu twumvikanaga yewe n'abagiye bahimuka twarumvikanaga rwose none turasaba ko leta yatu mwatuvugira
kuri leta ikazi katurenganura ikagerageza kubwira umuturage rwose akatworohera kuri ya wenda nuko abona afite ubushobozi ku buryo ya hirya no hino akatugura ngiye mbona ariyo mpamvu uyu mugabo yaje yubaka yadusanza adusanga aho yaguze yaraturengereye kandi aje afite amatwara maremare uri yaturengereye ubu baguze icyemezo cy'umuntu ikintuza cy'ubutaka yarakirengereye kwa pimetero sangara zirengereye musa nzera zirengereye none ubuyobozi bwo bwakoze tacyo byakoze batubiye ngo bazadusubiza n'umwe ikibazo dufite turasaba kurenganurwa kuko umuntu wubatse umuntu wa mbere wubatse ahangaha yubakishije imiyenzi yubaka korotire aragurisha agurisha witwa John ashyiraho korotire y'amatafari mu bigaragara umuntu wese umuturage wese azi ko yubaka korotire adasize metero inyuma y'umuhanda ibyo noneho niba we abyemerewe nk'uko abivuga twasabaga kurenganurwa kubera ko twashyizeho ibikorwa remezo by'amazi urabona hari amati ingo enye zose zabuze amazi twahamagaye ubuyobozi batubwira ko bo bafashe imyanzuro bazaduha bazabafashe barebye ibihabera ariko bazatugezaho umwanzuro ni nka 2013 hari nibwo gahigi John yubatse korotire aha hose arahasiga hanyuma yaje kugurisha n'uhafite ari we uyu witwa Ishimwe Breze muri 2018 amaze kugura ndibuka ko yageze yadusaba ngo tumuhereze parikingi ngo tumuhe inzira ashaka ko ririya rembo ngo rivaho rirembo ryacu ngo rikavaho tukahamuha ngo akabona aho azajya aparika amamodoka ye bitewe n'inyubako yashakaga kubaka ibyo bishakaga gute mwemere kujya mugira neza simbizi ibyo sinzi uko byagenze twaramubwiye tuti ntago bishoboka kuko natwe niyo nzira dufite urabibona ubwo ibyo byaje kuvaho mu mwaka ushize nibwo yatangiye kubaka mu mpera z'ukwa cumi nibwo yatangiye gucukura aha mu muhanda ndibuka ko yabanje gucukura ageza aha rwose ku buryo nkeka ko na moto ebyiri zitahanyura aho yari yasize nibwo twamubazaga ibyo ari byo Breza akagira ati jyewe ubu butaka bwose ni ubwanjye ntabwo tubizi ahubwo natwe byaradutunguye none se niba mbere yaho yarasabaga inzira nyuma yaho akaza kuvuga ati nyifite mu muhanda sinzi cyaje kubimutera nyine turasaba ko uyu muntu guhera ku nzego twashyikirije ikibazo baduha uwo mwanzuro ugaragaza ko ubu butaka ari ubwe ubwo umuhanda ko tuwambuwe twebwe abaturage aya mazi atangiye kubameneka kuva mu gitondo kugeza ubu ngubu bimeze ubu baracyameneka mwebwe mu ngo zanyu twebwe nta mazi dufite yewe namwibarije nti ubu umwanzuro hari abantu baburanye ari babiri umwanzuro uhabwa umwe aratinyuka arambwira ngo umwanzuro nawe uhawe na gitifu w'umurenge umuhamagara arambwira ngo ari mu nama kugeza ubu rero nta mwanzuro dufite uhari n'uw'igitugu kubw'aya amazi kugeza ubu twabuze amazi kuko nazo tuyaho nawe urabyibonera nuko reba nk'ubu ngo arashaka kwimura aya matiyo ayageze mu muhanda hariya ayakuye aho yari ari kuva muri 2000 ubwo rero ibyo bintu biratubabaje cyane natwe kuba noneho uyu munsi mwiriwe n'amazi mufite nk'abaturage batuye muri kano gace ibyo mwabyakiriye mute murasaba iki noneho muri rusange cyatubabaje icyo dusaba ni uko leta yaturenganura igihingwa cy'aya matiyo byenda nuko aturusha ubushobozi ubwo bushobozi rero imbere y'abaturage twebwe abaturage ntabwo bidushimishije kubona amazi agenda gutya ubu ntibidushimishije hari abayabuze noneho abandi bariho barayamena bose bagaragaza ko ari ikosa rihari ari ugutegereza ko azagaragaza ibimenyetso bigaragaza ko ubutaka ari ubwe bw'inyuma bw'umuhanda kuba uyu munsi navuga yaje akaba yabikora ni iki mukeka cyaba kibigisha inyuma ntabwo twakimenya ariko njye mbona ari nk'agasuzuguro yitwaje icyo ari cyo njye niko mbibona mbona ko yaba yitwaje icyo ari cyo agasuzugura abaturanyi kandi njye mu by'ukuri nzi ko umuturanyi ari ikintu gikomeye
twasabaga ko byibura iyo myanzuro yafatwa natwe duha bakaduha umwanzuro ubuyobozi bwafashe mu gihe tutarawubona nibwo twakatiwe amazi ni kare cyane mu gitondo kuva mu gitondo twabuze amazi. Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minemira kangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharopante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakarira hamabati bita traverse na rampa. Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa iz'ingingo kuko aba bahanga bazihangamura bifashishije reflexology bwa buryo bwihariye bukangura imyakura. Yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gituma umubiri ugasubira mu buryo. Ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi. Ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu. Na hubu menyingiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma kuri rubuga wa3@nextreflex.com ku mafaranga ibihumbi 10 gusa. Inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga. Sobanuza kuri 0788409964 bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na Rego ishami rya Remera. Turashize papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe uru rubanza rwagutsinda. Si wewe watekesheje iki kirungo cya sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo asante. Uba wigiye guteka inyama, ibishimbo, imboga, ipilau n'ibindi biryo byose ugiye guteka ni havure mu kirungo asante. Kuko uburyohe bwo ni abifuza kukigura muragisanga mu butike atandukanye. Ikirungo asante ni Waruzi kwa tumiza smartphone ya gahibuzo muri Tekno Yes Phone tukai kujeza hiwawe. Hamagara 0788 23 15 utumizi yawe tuyikugeze mu kanya nkako guhumbya. Ndavuga Come on 16S na Come on 16 Premier ikesha amafoto kubwa megapixel 64 ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion ikagira ububiko bw'amajiga 128 yose, RAM y'amajiga 8 na Android ya 10. Tunagufite izindi nka Come on 15 na Come on 15 Premier, Sparks 5 na Sparks 5 Pro, Pouvoir 4 ibiko muri rimisi na yose n'izindi nyinshi. Tugushyirira amati virisi na kase zose hifashishijwe imashini yabugenewe tukanaguha garanti y'amezi 13. Uguze wese tumuha internet y'ubuntu n'izindi mpano zitandukanye. Wanadusanga mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza ahamanitse igitelefone cya Rutura cyanditseho Yes Phone na Nyabugogo mu mashyirahamwe hafi ya MTN Center na Airtel Center. Igurira ibikoresho bya informatique na electronique muri Planet Innovation. Ukeneye computers zigezweho, kamera zifata amashusho HD, servers, projector, CCTV cameras, antivirus, computer accessories. Sibi gusa kuko asanga kandi IT solution, web designing, office supplying, software solution na networking supplies. Dusange mu mujyi rwagati imbere y'inkuru nziza cyangwa duhamagare kuri 0785 61 94 95. Cyangwa 0788 977 005. Planet Innovation. We offer good service and sell best products. Ese waba urimo gushakisha akazi? Nawe waba wararambiwe ubushomeri? Ese uribaza aho wahera ushaka akazi? Dore igisubizo. Ni job invite. Jya kuri internet wandike wa3@jobinvite.com. Urahasanga utuzi twinshi cyane tugutegereje, maze nawe ubone amahirwe yo kubona akazi.
muri job invite duhuza abakoresha n'abakozi. Wizarira kuko akazi kose kagira itariki ntarengwa yo kugasaba. Igihe cy'amahirwe yawe ni iki? Jya kuri y@jobinvite.com. Kubindi bisobanuro wahamagara 0 7 8 524 36 66 cyangwa 0 7 3 391 96 68. Job Invite, inzira yizewe iganisha ku iterambere. Kwerekeje makuru yiriwe havugwa hanze Rwanda, urukiko rwo muri Arabia Saudite rwakatiye igihano cy'urupfu umugore wo muri iki gihugu nyuma yo guhamwa n'icyaha cyo kwica umukozi we wo mu rugo ukomoka muri Bangladesh. Umwanzuro abaharanira uburenganzira bwa muntu bavuga ko hari imboneka rimwe ku bakoresha bo muri iki gihugu cya Arabia Saudite bakunze guhohotera abakozi babimukira baba bagiye gushaka akazi mu burasirazuba bwo hagati. Uyu mugore witwa Ayesha Arjizani yakatiwe igihano cy'urupfu nyuma yo kwica uwitwa Abiron Begum muri Werurwe mu mwaka 2019. Nyuma y'imyaka ibiri yari ishize Begum agiye muri Arabia Saudite agiye gushaka akazi gahemba neza ugereranyije n'iwabo muri Bangladesh. UBR muramu wa Begum wishwe akaba yatangaje ko ngo yagiye hanze agiye gushaka amafaranga yo gufasha ababyeyi be bageze mu zabukuru, aho yagize ati batangiye kumukorera hicarubozo nyuma y'ibyumweru bibiri agiye. Yaduhamagaraga arira twinginze abakomisiyoneri bamujyanye hano ngo bamugarure, ariko ntago bigeze batwumva. Urukiko kandi rwakatiye umugabo wa Jizan igihano cyo gufungwa imyaka 3 hazira kuba atarafashije Begum kubona ubuvuzi no kumukoresha hanze y'urugo rwabo binyuranyije n'amategeko. Abarengera uburenganzira bwa muntu bavuga ko iki cyemezo cy'urukiko rwo muri Arabia Saudite ngo kidasanzwe. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Bangladesh Ak Abdul Momen yashimye uyu mwanzuro w'urukiko, ashimira guverinoma ya Arabia Saudite ku bw'iki gihano cy'imboneka rimwe ariko cyafatwa nk'urugero rwo guhana. Yasabye hi guverinoma gukora iperereza no ku bindi bibazo by'ihoterwa n'icarubozo bikorerwa abandi bakozi bo mu ngo bakomoka muri Bangladesh, aho bivuga ko ngo abagore bavuye muri Bangladesh bajya muri Arabia Saudite gushaka imirimo basaga 300 kuva mu 1991, ariko benshi ngo bataha bavuga ko bahuye n'akaga mu kazi bagiye gukora muri Arabia Saudite bagaragaza ko bahuye n'ihohoterwa. Yandi makuru yiriwe avugwa hanze Rwanda, Musenyeri wo muri Tanzania witwa Emmaus Mwamakula yatawe muri yombi ashinjwa gushishikariza abaturage batuye muri iki gihugu kwigaragambya. Uyu mugabo wo mu itorero Morovian uherutse gusaba abaturage kujya mu mihanda basaba ko hashyirwaho komisiyo y'amatora yigenga kandi hagakorwa irindi tegeko nshinga. BBC ikaba yatangaje ko umugabo yateganyaga kuyobora imyigaragambyo yari kuzamara iminsi igera ku 8 mu murwa mukuru Dar es Salaam. Polisi yataye muri yombi uwo mushumba mbere y'amasaha make ngo atangire imyigaragambyo. Polisi yatangaje ko ibyo yari agiye gukora bitemewe kuko gukora imyigaragambyo bisabwa uruhushya. Musenyeri Emmaus Mwamakula n'umwe mu bakunze kumvikana banenga cyane ubutegetsi bwa Perezida John Paul Magufuli. Mu matora ya Perezida yabaye umwaka ushize yarashyigikiye ishyaka ritavuga rumwe na Leta ariryo ACT Wazalendo. Makuru ari kuvugwa hanze Rwanda, reka tuyahere muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubuyobozi bw'igihugu bwamaze gutangaza ko abantu barenga 60 bamaze gutangazwa ko bapfuye baguye mu mazi nyuma y'uko ubwato bari barimo ngo bubirindutse bukarohama mu ruzi rwa Kongo. Abantu bagera kuri 300 barokowe, ariko abandi nabo basaga 300 bakaba baburiwe irengero. Abahaturiye bavuze ko ubwato bwagonze ibuye rinini mu burasirazuba bw'umurwa mukuru Kinshasa ubwo bwari mu rugendo nijoro kandi bibujijwe. Steve Mbikayi, minisitiri ushinzwe ibikorwa by'ubutabazi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, yamaze guhangana yavuze ko ngo
yasabye ko nyirugo bwato ngo agomba kuregwa cyangwa se bakaba bamufatira ibihano n'urukiko. Akaba yanditse agira ati ubwato bupakiye bwarengeje urugero ugenda nijoro butwaye abagenzi barenga 700 bwaruhamye imaye ndombe imirambo 60 imaze kuboneka n'abarokotse bagera kuri 300. Twifatanyije n'imiryango yabuze abayo kandi turashaka ko hafatwa ibihano ku bantu bose babikozemo amakosa bo mu rwego rwo gutwara abantu n'ibintu. Hari imihanda mike muri iki gihugu ndetse bimwe mu bikorwa byo gutwara abantu n'ibintu bikorerwa muri ururuzi rwa Kongo aho aba bantu bagera kuri 60 barenga bapfuye bazize impanuka y'ubwato. Aha no dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha mbarakira kuza kurikira amakuru yacu arambuye ku isaha ya 3 z'umugoroba. Nge na Liliane Iradukunda mukomeze mugire ibihe byiza munogerwa na gahunda BTN TV yabateguriye.